Yesu nashimwe cyane bene data inshuti z'umusaraba dusangiye urugendo rujya mu ijuru. Ndatekereza ko turi kwitegura kwibuka ko hari igihe Pentekote yabaye mu isi. Icyo gihe Pentekote iba rero ubwami bw'Imana bwari bwamanutse. Icyo gihe Pentekote yibaye umwuka w'Imana yamanutse aha twebwe ububasha y'amagambo y'Imana dusanzwe twumva ari nka teori cyangwa se ari logosi, Imana ikayahindura rema. Ni ukuvuga ngo umwuka w'Imana impamvu aza aduha ubushobozi bwo gushyira mu bikorwa amagambo twari tuzi ari ukunesha Satani. Imana yo iduha umwuka wera, iduha ihita ishinga ministeri nk'eshatu muri twebwe cyangwa mu itorero. Ministeri y'ubutasi ituma abantu bamenya imigambi ya Satani itaraba, hakaba ministeri yo kwagura ibikorwa remezo by'Imana birimo impano zo kwizera, gukiza indwara no gukora ibitangaza. Hakazamo na ministeri y'uko Imana ikuvuga, harimo impano zo guhanura, kuvuga mu ndimi nyinshi no kuzisobanura. Ariko igikomeye kirimo nuko umwuka w'Imana atuma dusengera Satani. Nsoma ijambo ry'Imana muri 16 muri Baroma umunuko 20, sanga ijambo Paulo yavuze rikomeye. Yavuze ngo Imana nyiramahoro, ni 13 muri Baroma, Imana nyiramahoro izamenagurira Satani munsi ibirenge byanyu bidatinze, ubuntu bw'umwami wacu Yesu Kristo bubane namwe. Iyo aya magambo bayavuze muri imbya yahise avuga ngo kwa Yesu dufite ubutware, dufite ubushobozi iyo twizeye amagambo ye nk'uko yatubwiye. Ndashaka kukubwira ko abantu bagiye bakoreshwa ibintu bidasanzwe byo gusohoza umugambi w'Imana, ni abantu babaga bafite gufata amagambo basanzwe bazi agahinduka amagambo akora. Nzi neza ko mu buzima bwawe ufite ibintu byinshi by'Imana uzi. Ikibazo dufite rero si uko ibyo bintu ari bikeya, ntabwo ari ubumenyi buke ufite, ahubwo ufite ikibazo cy'uko ibyo uzi bikora. Niyo mpamvu rero Pawulo yandikiye Abaroma yababwiye ko mu minsi mike imbaraga zizabazaho bakamenagurira Satani munsi ibirenge byabo. Ibi birenge bavuga ni iki? Ni ubutumwa bwiza. Ibirenge ni ubutumwa bwiza. Tuzaba dufite ubutumwa bwiza aho dukandagiye hose Satani tumusenyere. Kumenagura Satani munsi ibirenge bivuze ngo tuzaribata ibirindiro by'umwanzi dukoresheje ubutumwa bwiza. Kandi byarabaye koko ku munsi wa Pentekote, ubwo Petero yarahagaze mu mujyi hagati wa Yerusalemu, yavuze ijwi rirenga abwiriza abari baje mu munsi mukuru wa Pentekote bagera ku 3000 babagabo tabaremwa abagore n'abana. Abantu ngo bihanye kuri uwo munsi byari 3000. Abo bantu rero bahise Satani bamusohora muri bo. Iyo tuvuga ubutumwa burya tuba tugiye gusohora Satani mu muntu tugatera Imana muri we. Ni operasiyo ikomeye cyane. Iyo dufite imbaraga z'umwuka wera tukajya mu ivugabutumwa tutagiye turi abantu basanzwe, Imana iduha ibubasha n'ubushobozi bwo kubasha gusohora Satani mu bantu, baba barwaye, baba se yarabazinze, baba yarabuzuye, yaba ari imitekerereze yabo bafite. Iyo dufite izo mbaraga z'Imana twirukana Satani mu muntu, tugafata imitekerereze tukayifata mbiri tukayikosora. Ubutumwa bwiza bufite imbaraga. Pawulo abuvuga yaravuze ngo ntabwo akorwa n'isoni z'ubutumwa bwiza kuko bufite imbaraga zihesha uwizera wese gukira, ngo yaba ari umuyuda cyangwa umugiriki. Ni imbaraga zidatoranya rero. Reka rero nkwifurize kuba uri umuntu waba witeguye nawe kuba aho ukandagiye hose hahinduka hawe. Nibyo Imana yabwiye Yesuwa, yaramubwiye ntugire ubwoba ntuhuka umutima kuko aho uzakandagira hose nzahaguha. Aha ngaha rero ntabwo dupfa kubakandagira gusa, ntidupfa gukandagira. Imbaraga zo mu birenge, imbaraga zivuga butumwa ziterwa n'imbaraga zo kwizera ijambo ry'Imana.
kuko Kristo ni umutwe, itorero ni umubiri, kandi umubiri nubaha ibirenge. Iyo Kristo ari umutwe wawe, ari umutwe w'itorero, itorero rigira ububasha bwo kumenagura, gusenyagura ibindiro by'umwanzi. Reka muri iyi minsi ya Pentekote gusabire ngo aho uzaba uri, aho uzajya ujya, aho uzajya ugenda, uzajye wimenya, ugende wejejwe, uzi neza ko Imana ifite imbaraga zo kuribata abadayimoni, zo kurukana Satani, kandi igukoresheje. Ni wowe rero usabwa kuba maso no kuba uko Imana ishaka. Reka nkwifurize kuba umumaro mu gihe nk'iki, ukuri ibyo Imana igushakaho. Imana igumugisha mu izina rya Yesu. Ugira neza. Amen. Do say.